Hamagara Gasongo. Undi Gasongo. Kandi ndebera ikintu upfa n'utugabo tugufi. Ngandebera we muremure akosha, uburemure bwarigiye buragutoha, uri kunyita ngo ndi Gasongo. Ca uri igice. Uri n'umugabo cyangwa uri umwana ureshya uko? Wifashije, urabona kundeshya. Nimba wifashije se, ubwo ureshya gute? Ingano yawe Kantu ko ni kuza- iy'abana ako kantu ko cyangwa uri kuzana uko igikuri ndeshya sha? nako Uri gakuremo. igikuri. Ubwo wowe Ushobora uri kuba uri muremure. igikuri. Yego, muremure we. Njye ndi muremure, biragaragara. Njye urabona ndacyari umwana, mba nifunze agatise kanjye, nifuza akacishe Hari na kanjye. santimetero 5 ufite, mugabo. Nyine ndi umwana, nicyo ndi kukubwira. Ahubwo se Niyo mpamvu wowe uciye hano bakambwira reba imitsi ufite, wallahi. Niyo mpamvu uciye hano bakambwira ngo akagabo k'akana gaciye hano, kumbe kari kawe sha. Kari kanjyewe, naho se wowe? Oya, ngiye ndi muremure, ntabwo nareshya nawe. Akagabo k'akana, ariko wowe uri akagabo k'akagabo. Oh my God, ubuzima ni njye. Harimo itandukaniro. Ase ubundi turetse ubwiyemezi, wemeye ko uri mugufiya cyangwa utwara iki? Uzi umuntu mugufiya ukinyita mugufiya, kiduka n'abana bagiye banyita ngo Gasongo, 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 nzi ko ari umuntu muremure. Naho se ubundi turetse kwiyemera, urabona ungana gute? Ndi muremure, ntabwo musumba. Nsumba iki? Ah, dore uri hasi kuruta Reba kuko ibintu uba ntacyo wambaye. ndakagenda Reba ntacyo. ibintu uba wambaye, jya wiyubaha. Rero nimba uri n'uwo mugufi, uri igikuri cy'ikigabo, jya wiyubaha wambara udutise. Uri igikuri. Reba ibyo bintu uba wambaye, ibyo Kubana. ntabwo ari ibintu by'abapapa. Uri igikuri cy'umwana. Oya, byihorere, biveho rwose. Oya, rwose ngendeka kabisa, ngiye ndi umuntu w'umugabo, ntabwo ubona se ko amaboko yaje? Uri umugabo se ubu ukaba ureshya gutyo, wahuye n'ibizazane cyangwa ugahita umera gutyo? Ushobora kuba warahuye n'ibizazane ukaza kugira ingaruka zo kuba igikuri kingana gutyo. Wowe uri muremure. Wahuye n'ibiki se ahubwo umuzamu hambere, kugira ngo wenda twumve ingaruka byaba byarakugize? Nawe urabizi, nikoreraga amajerekani uswa iwacu batatumaga. Nibyo nahoze nkubwira kuva kare kose, wabaye igikuri bitewe n'ibyashize, warangiza ukambwira ati wowe uri umugabo. Umugabo w'igikuri nkawe abaho? Reka mbwire ibintu we. Nyine ni iby'ahambere, nanjye ubu ngubu ndeba gutya nifitiye 18 yanjye, ariko ntabyo wabona. Reka mbwire ibintu we. Ngenda kubwiye. Nagira ngo ni akana k'imyaka 7, kumva urusaza rwanjye. Oya. Amazina Ayo niyo mazina niswe n'umusaza witwaga Kayibanda Karekezi. Baba we, kumba agasaza karagiye karasaza. Dore imvi zaje, naje uzwi imvi zajwe no mu kanwa, ndi kuzibona zose. Urashize none. Toka satani kwa jina. Utanyubaka rwose. Gusaza ko ndabibona, usa imvi zaje no mu kanwa cyane, ntabwo ujya wirira mu kirori ngo uzibone uzipfuragure. Oya, oya rwose, sinakomeza kuvugana n'umusaza. Ubona banambonye bavuga ati: "Eh, wa mwana ko wamufashe ku ngufu, umuhagarika ari umusaza." Tubyihorere banjye. Byihorere ko ushaje, ko ushaje byemerere. Tubyihorere, ndashaje ariko nawe urashaje, sibyo se? Ndashaje ariko nawe urashaje, rero hagati aho ngaho reka tubyihorere. Reka tubyihorere wa mungu, komera, komera. Karagiye gasaziramo kabonye. Reka mwihorere, reka mwihorere pe, reka mwihorere. Genda, genda. Tubireke. Tuzabonana, ni agasaza. Reka mbwire ibintu we. Kanga kanga. Umeze neza? Umeze neza. Ko numva ufite ubwoba cyane, ariko indwara y'ubugufi yaragira guhamura, si urebe ukuntu wari wirutse. Rwose nguyu umuntu ankanze ngirukana akagira ngo agiye kunyica. Ni ukubera iki se? Bagiraga agiye kunkandagira kubera ko ndi mugufi. Yabwiye ntawe uzawukandagira rwose. Aho yakwiyakira se ko birikorera? Kuba mugufi ntacyo bitwaye, dore n'abandi bagufi baba bahari. Abagufi si ubwo. Akira nkusome, asa umuntu mugufi ajyamo inzoga ra mugufi, ushaka no kujya wiyahuza amayoga. Wereka ngo nyine ngo nanjye numve icyo abandi barushije barebare. Ntabwo ikikukurusha, we jya ureka kunywa inzoga, jya unywa winywera amazi gusa, dore uri mugufi. Amazi amara iki se? Amazi ni amazi asamara iki? Oya, oya, ntabwo ngenda nywa inzoga reka. Nta kuba mugufi ngo ugire no kunywa inzoga, ntabwo bihura. Oya, oya, gira umeze nanjye nsomeho, mwese numva n'impumuro yaho menya mu kanwa kaba kengetse. Kuba kengetse ni kimwe, no kuba utemerewe kukanywa ni ikindi. Ubwo ndi bugufi se? Eh. Oya, ntabwo nazira ubugufi bwanjye ngo nange kunywa kuri iyo nzoga. Oya, oya, oya. Rega urarwaye. Urwaye iki se? Kuba ugufi. Ntabwo ndwaye ubufumu, yamye tujya gusubira iki kijambo gatuma bimwikibona akakikwaza. Wakigeraho se kandi mureshya? Sibe, ntabwo ndeshya, najya mbabarira. Mwagenda uriterure. Ndebera pe, utwajya ni mukuru wawe ari we n'iryo buye, ninde uteruye undi? Ariko ikigaragara ibuye riraguteruye. Ma, ndi kuzira iki koko? Uri kuzira ubugufi, nta kindi. Suwe. Ubugufi sha, jya wihangana, jya wihangana, humura, humura, nubwo uri mugufi Imana yakureba. Ngenda kubwira. Nawe uratinyutse uterura amabuye, uzi ko uteruye mukuru wawe. Imana yashyize. Urebye neza nsanga ibuye riraguteruye. Oya, njye nari nzi ko nditeruye, ariko ukuntu mureba uteruye undi, njye nari nzi ko nditeruye. Nose si njye urivanye ari hasi? Ryari riguteye. Nose niryo ryamfashe rikamva yawe yamujye muvuga. Humura, humura, Imana irakureba, kuko abakureba bose wewe bakureba nk'urushishi, bakureba nk'akanyamaswa. Uri hariya ruguru n'akagabo. Oya, ntabwo ari ngiye mugufi, nibutse hari akandi gasaza kakutse amenyo dukubitanye hariya ruguru. Ubwo muri abavandimwe rero, kuko nzi ko ari mwe bagufi nzi. Kandi ntacyo mpfana nawe, ni umuvandimwe we gute? Uri umuvandimwe we kuko muhuje ubugufi nyine. Noneho imvi zaje no mu kanwa. Ni mukuru wawe ubwo rero. Aca, arasa nawe. Ibicereka Imana ni ibyitaho. Kugarura kweli. Wowe uri igicuzi ko ureshya n'iri cupa ryanjye. Ese ko wambaye nagasoma umuvandimwe? Njye sindi umuvandimwe wawe, dore njye ni muremure, ntazongera no kubivuga. Ese ubundi bakwita nde? Amazina yanjye se, njye ntabwo najya amenyana n'ibice. Wambwiye akazina kawe koko? Ndamenyana n'ibikurise ngo bimarire iki? OK, reka umbwire izina ryanjye. Uhuye nta kibazo. Ariko utazarisangiza ibice mwene wanyu. Ntabwo ntacyo. Njye nitwa Jean Claude. Janye. Ntabwo uri kubyumva se kubera uri mugufi? Jage. Ewe, njye ndi kumva ijage we. Ibikuri ntako bisa koko, ntabwo wumvishe izina kuko uri mugufi. Ongera urinsubiriremo. Njye nitwa Jean Claude, uri kubyumva noneho wagikuriwe? Yodwe. Gikurira. Si kuri kuvuga. Ibigaragara si ukuba mugufi gusa, Imana yaranakuvumye. Kuko Imana yaravuga. Yarakuvumye cyane kuko umuvumo wo kutumva neza wukuriho. Mu mazi. Uri kumvirana ngo nitwa Jean. Janyina. Nitwa Jean Claude. Njye amazina yanjye nitwa Jean Claude. Jean Claude. Eh. Ewe, ruva ko Imana itangiye kunyakira. Ubwa nyuma na nyuma igice kirumvisha. Twabaye abavandimwe, mbwiye n'izina ryawe. Nakubwiye kuba nkubwiye izina ryawe sinsangiye ubuvandimwe Nuko n'ibice. nitwa nanjye Valante. Nawe mubwiye nanjye. We ntabwo witwa Valante, witwa igice Valante. Reka mbwire. Njye nitwe Valante. Mbese utaba igice uri igiki? Muvandimwe Jean Claude. Sindi umuvandimwe n'igice, kwanza kongeraho nko kubitiriwe mugenzi wawe. Senga ndebe ko Imana yazanyumva ikangira muremure. Nk'uko nabivuze rero, uri agasimba. It was at this moment. Imana ikamuhindura, gumana ubuce bwawe, Imana arakuvumye.